Uyu mwana yaravutse avukana ikibazo cy'umutwe munini. Uwizeyimana Ernestine ni umubyeyi utuye mu murenge wa Bumbogo mu karere ka Gasabo. Uyu afite umwana wavukanye ubumuga bwo kugira umutwe munini. Uyu mwana yaravutse avukana ikibazo cy'umutwe munini, umutwe munini cyane. Kumuheka bikanangora, no kumuterura nabwo kumukikira bikangora. Nyuma yo kubona abyaye umwana ufite ubumuga, ngo umugabo we yaramutaye aragenda, ndetse n'abaturanyi batangira kumuha akato. Ahantu hose inzu turayemo bugacya batwirukanye, ngo uriya mwana atazagwa mu nzu, ngo nagwa mu nzu muzamushyingura, ngo uriya muntu uko mumubona buriya murabona azabona yisanduka, nkahora nzerera. Nyuma yo kuzenguruka amavuriro atandukanye yarabuze ubuvuzi buhamye bw'umwana we, yigiriye inama yo kugana umuryango Love with Actions usanzwe ufasha abana bafite ubumuga bo mu murenge wa Bumbogo. Aba ngo bamukoreye ubuvugizi, umwana we aravurwa, kuri ubu ngo ameze neza. Umwana nkimugeza kwa muganga, ni ibitaro by'Igikonko niho yavurijwe, bamushyiramo agasonde, dore ngaka murakabona, ariko kavoma uyu mutwe kagakamura amazi mu mutwe. Iyo sonde bakimara kuyishyiramo, nyuma y'umwaka umwana yahise atangira kujya areba, kuko dogiteri yarambwiye ati: "Umwana wa amazi yarenze ubwonko, niyo mpamvu yahumye." Mu gihe u Rwanda rwifatanyije n'isi mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'umwana w'Umunyafurika, imiryango iharanira uburenganzira bw'abafite ubumuga yibukije sosiyete nyarwanda ko umwana ufite ubumuga ari umwana nk'abandi, bityo ko akwiye kwitabwaho. Gilbert Kubwimana ni umuyobozi w'umuryango Love with Actions wita ku bana bafite ubumuga. Nk'uko mwabonye abana bamwe baje ahangaha uyu munsi bahagarariye abandi, mwabonye ubuzima bwabo ko bwahindutse. Turishimira aho bageze mu kuvuzwa, turishimira ubukangurambaga mu myumvire guhinduka mu baturage bo muri aka gace, kumva ko umuntu ufite ubumuga nawe ari umuntu nk'abandi, kumva ko umwana ufite ubumuga nawe yajya ku ishuri nk'uko mwababonye mu ishuri. Inzego z'ibanze zigaragaza ko ibibazo by'abana bafite ubumuga bireba buri wese, bityo ko hakwiye ubufatanye mu kubarinda icyabahungabanya, kandi ko n'ababyeyi bakwiye kumva ko umwana wavukanye ubumuga ari umwana nk'abandi. Rugabirwa Deo ni umuyobozi w'umurenge wa Bumbogo. Nabo ni abana kimwe n'abandi bana, ni abana tugomba gufata kimwe n'uko dufata abandi, ni abana tugomba kwitaho kimwe n'uko abandi bitabwaho. Nabyo n'ubundi ababyeyi babo bakagira uruhare bwa mbere, abafatanyabikorwa nka Love Actions bakagira uruhare nabo nk'uko barufite kandi barukora neza. Umunsi w'umwana w'Umunyafurika mu Rwanda wizihirijwe ku rwego rw'isibo. Insanganyamatsiko igaragaza ko isibo ikwiye kuba igicumbi cy'imikurire myiza y'umwana. Ababyeyi bafite abana bavukanye ubumuga bibukijwe ko batagomba gusigara mu rugamba rwo kurwanya imirire mibi n'igwingira. Daniel Hakizimana, Flash TV.